kwicara igakora planning iteganyamigambi ry'uburezi by'imyaka itari munsi y'ijana kuva ku myaka ijana ujya hejuru ibintu bikanozwa bitazajya bihinduka bitewe na ministeri mushyashya wagiyeho ngo aze ngo nzanyagashya ahite adukira mu cyongereza ejo tuvane nko dushyire mu gishinwa ejo tuvane ya tujyane mu gifaransa mu giswahili dusigare nta na kimwe tuzi muri ibyo tubyige byose kuko twamaze kumenya ko byose bifite akamaro ugomba gusubiza yunaniwe gusubiza izo nzego turazibwira ati akazi kacu karako ngaho karashoje mwitahire izo nzego zikajya gukora akazi kazo niyo handi ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha ntabwo ntabwo buhita bugufunga ngo buhite binyura muri media ngo wa muntu yitabye muri pake yafunze oya bifite procedure hanyuma y'umwaka umwe ubufunze nyuma y'umwaka umwe uba wirukanwa mu kazi ibyo byose niho bishingira kuko hari ibyo wabajijwe wananiwe gusobanura pake rero akora akazi kayo neza kandi rwose kuri iyi mikoro y'umubavu nabwira abantu bari muri izo nzego ngo murye muri menge mube maso mufite mumenye neza yuko ntabwo twicaye igisiga kikagira ikintu kigutaho hano inyuma wowe se amaso yawe ari kuhareba ntabwo amaso yawe yahareba bitewe n'imiterere yawe imana yayashyize hano nta mu bitugu ntayariyo ukeneye undi muntu wa kabiri uri buturuke inyuma none twese nitujya mu ishyaka rimwe rya FPR tukajya dutera intera imwe tukabyina imbyino imwe ubwo ni nde uzatubwira yuko mu bitugu harimo akantu none si yakakubwiye abakosheje hanyuma nk'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi hari ibibazo n'ubundi mubona nubwo muri mu nteko ariko muri mu nteko muri muhura n'ibibazo by'abaturage cyane kuko n'ubundi muri intumwa za rubanda ni nk'ibihe bibazo mubona abaturage bakunze kubatuma bavuga bati nyaboneka ibi bibazo biratubangamiye nimubikoreho iki ngiki ndanagihuriza no ku baturage cyane cyane mu minsi ishize twaganiriye bavuga bati twebwe twandikira inteko ntinadusubiza twandikira inteko tuyigaragariza ibibazo byacu ntiyadusubiza ubwo uvuye ku bibazo mukunda gukura mu baturage urajya no kuri ibyo ngibyo by'uko inteko hari igihe ishobora gukenera wenda nk'abaturage kuba yabagezaho ibibazo ariko rimwe na rimwe ntisubizwe akaba ariyo mpamvu mvuga ngo imbogamizi ni nyinshi noneho hazamwe iyo ya nyuma rero uvuze iyo kuba n'urwo rurimi rw'icyongereza urwigishwa n'umuntu nawe ataruzi neza kuko umubare w'amashuri dufite mu gihugu sinzi ko dufite abarimu bose bize neza mu cyongereza ku buryo bazajya gutanga ubwo burezi bikagerwaho neza twiyambuye na bya bindi byacu noneho tugiye no ku byo tudashoboye iyo ni iyindi nkumva rero imbogamizi ni nyinshi cyane noneho n'ikindi kugira ngo umuntu azajya aza yinjiye i Kanombe asange n'uwasanze atazi ururimi rw'ikinyarwanda kandi noneho yego ni byiza ko tugira abantu batanga serivisi mu cyongereza mu gifaransa ariko umwana muto wenda nkanjye cyangwa wowe uko ungana uko bagiye kwigisha icyongereza none aha bishobora kugorana ariko ufashe umwana utangiye muri garidiyene cyangwa nasari ugatangira umwigisha indimi eshatu akazamuka azizi neza uwo mwana arabishoboye afite kapasite afite ubwonko buri tayari gusama ibintu byose tubyige byose kuko turabishoboye turabishoboye n'ubu hano mu rwanda hari abantu babishoboye hari abantu bagize amateka yo kuba barabaye mu bihugu bivuga icyongereza bakaba mu bihugu bivuga igifaransa noneho bakabyiga byose n'ikinyarwanda bakakiga ubu usanga byose babizi neza barahari kuki se ayo mahirwe tuyima abanyarwanda hanyuma iyo mubivuga mutanga uwuhe mwanzuro umwanzuro nta wundi kuko twebwe ntabwo dushyira mu bikorwa ariko hari icyifuzo muvuga muti wenda byagenda bityo twebwe icyo tuvuga ni icyo nyine turasaba minisiteri ya education cyangwa y'uburezi kwicara igakora planning iteganyamigambi ry'uburezi by'imyaka itari munsi y'ijana kuva ku myaka ijana ujya hejuru ibintu bikanozwa bitazajya bihinduka bitewe na ministeri mushyashya wagiyeho ngo aze ngo nzanyagashya ahite adukira mu cyongereza ejo tuvane nko dushyire mu gishinwa ejo tuvane ya tujyane mu gifaransa mu giswahili
dusigare nta na kimwe tuzi muri ibyo tubyige byose kuko twameze kumenya ko byose bifite akamaro muri mu mwiyamamaza hari ikintu mwavugaga ko muzakora ni mujyaho kitwaga investment kitwaga green investment fund iyo gahunda igeze hehe cyangwa yarahagaze kubera ko nyine mutabonye umwanya mwifuzaga numva iyo wiyamamaza ushaka gufata ubutegetsi ngo perezida wa Repubulika ntabwo uvuga ngo nzavuga uravuga ngo ni muntora nzakora ibi none ntitwatowe ubwo urumva icyo dusaba ubu nuko ibitekerezo byacu abafite ubutegetsi kuko ibyo twavugaga byari byiza nabo bashobora kubifata bakabishyira mu bikorwa n'ubu n'isaha bifashe mu bikorwa twakwishima bagashyiraho ibyo bigega bagashyiraho ibigega byose twagiye tuvuga twashyize twavuze ibigega byinshi twavuze n'ibigega bifasha abanyamakuru twavuze n'ibigega twavuze banki y'ubuhinzi n'ubworozi ntayihari n'ubu ntayo banki ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi leta ikayishyira nk'amafaranga ikabona amafaranga mpuzamahanga abantu ubungubu hakabaho za insurance assurance z'ubuhinzi umuntu yahinga ikirere kikaba kibi imyaka umuceri ugatwarwa uwo muntu ntahite asubira ku isuka izo zikaba zafasha n'ubuhinzi bushingiye kuri tekinoloji abantu bakazana amamashini y'ubuhinzi ntibabahingisha amasuka n'isaha ibyo bintu leta ibifasha ikabishyiraho twe nta kibazo dufite tuzaba tuzana ibindi bitekerezo hanyuma ariko ibyo ngibyo bizagirira akamaro abaturage twavuze ubwikorezi bwo mu kirere tuvuga ubwikorezi bwo mu mazi tuvuga na za permis de conduire abatwara amato abantu bashyiriraho amashuri yo gutwara amato amasiranse yo mu mazi dufite amazi kuva Rubavu umuntu ashobora kuba urebye ukoresheje ubwato bwihuta igihe umuntu yakoresha agiye Rusizi cyaba gito cyane agiye muri Kongo agiye Bukavu cyaba gito cyane kuruta kuzenguruka agaca Kigali ngaha agaca Karongi akamanuka za Nyamasheke tuvuga ibintu byinshi cyane bishobora gufasha imibereho myiza y'abanyarwanda tuvuga ibintu by'ibitaro aho umuntu atakwiriye kujya kwivuza mu Buhinde cyangwa ajye muri Kenya tugakora ubuvuzi umuganga hano yavuga ngo urwaye iki wajya muri Afrika y'Epfo wajya Burayi bagasanga ari cyo urwaye cyangwa nangaha bakakuvura kigakira twavuze ibintu byinshi cyane tuvuga ibyo by'ubuvuzi nk'ubu urabona ibi bya ADN abantu usanga benda kwica nanga umwana si uwanjye umwana n'uwanjye bikaba biri ahangaha biri professional birahari bimwe byagiye ibyo twagiye tuvuga byarabaye ariko neza n'ibiciro bikaba biri hasi ku buryo umuntu aba adashidikanya kuri se nawe ubwawe ukagenda ukabikora nta na conference zabaye ngira ngo iki kintu ni nawe wakivuze ubwo mwari muri kwiyamamariza Igicumbi wavuze ko aho bita yaramba mu byo wavuze ko hari amategeko muzasaba akajyaho cyane cyane agendanye n'ay'abasaza bafunzwe bafungwa ndetse munavuga ko za transit center muzashaka uburyo mukora ku buryo hajyaho amategeko azikuraho akazica ariko kugeza ubu ngubu no muri transit center imibare itubwira ko hari n'abantu banduriyemo za covid kubera ubucucike mugeze hehe ayo mategeko muri kubona umwanya wo gutanga ibyo bitekerezo by'ayo mategeko ngo muyigeho ibyo mwagiye muvuga nubwo muri bakeya ariko bigaragare ko mwayishyizemo imbaraga wenda ko mwatubwiye ko hari n'abayo mutanze igitekerezo mwagiforomiye neza cyangwa mwagiteguye neza hari n'abandi barwanashyaka bo mu yandi mashyaka babashyigikira mugeze hehe nibyo ibyo bintu twarabivuze nanjye kuko wabivuze narabivugiye Gicumbi muri centre ya Yaramba icyo gihe twari dufite abantu benshi cyane bitabiriye sinzi niba mwarimu hari ngira ngo mwarabibonye igitekerezo cyacu cyavugaga gutyo ariko cyatangiye gushyirwa no mu bikorwa kuko ngira ngo twebwe twavuga ko atari byiza ko leta ishora umutungo wayo mu kugaburira abantu bicaye nta kintu bakora ariko nta nubwo twari turwanyije ubutabera ngo tuvuge ngo igihe umuntu yakoze amakosa cyangwa icyaha akagihamwa n'urukiko adafungwa oya ariko tuvuga ngo hari ibintu leta ikwiriye kureba abantu bashaje
bafite imyaka guhera ku myaka 70 ujya hejuru bitewe kandi n'igihe bamaze muri gereza uko hari n'abahisi bibaza ngo se umuntu nakuru cyafite imyaka 70 ntazahanwe oya nahanwe ariko niba umuntu afunzwe imyaka 5 afunzwe imyaka 10 imyaka 20 ageze ku myaka 70 ni nako nabivuze aragororwa mwibiki ko babyita ngo arimo kugororwa uwo muntu aragororwa ngo nava muri gereza azamara iki ni nuko nabivuze rwose abantu batwumve na leta ni cyumba yongera igishyire mu bikorwa cyane uri kugorora umuntu imyaka 5 imyaka 10 ageze ku myaka 70 ari muri gereza ko bagorora umuntu ngo avemo agenda atanga umusaruro ku iterambere ry'igihugu uramugorora ngo azagororoke akore iki ko azaba yapfuye ko icyo bita life expectancy ya hano mu Rwanda ni imyaka ingahe 62 ubu yayirengeje n'imyaka yo kuba ariho nibivuze ngo bamurekure yagenda asaze neza nanone barebe n'ibindi byaha programme politique yacu ko yavugaga hari n'ibindi byaha twavugaga ko niyo yaba atarakwiza iyo myaka akwiriye kuba agororwa ari mu rugo nuvuga ngo agire imyaka iminsi yatije agenda atanga umusaruro mu mihanda abakora imihanda bubaka ibitaro na kuwa mbere kuwa kabiri wa gatatu atanga umusanzu we nawe bitewe n'uburemere bw'icyaha hanyuma noneho azagire n'umunsi wo gutanga umusanzu ku gihugu aho kugira ngo tumugaburire kuva ku wa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu tumuvuze ngo turimo turamugorora azarinde asaza apfe tumuhambe imitungo y'igihugu igende ibyo ntibikuyeho ko n'ubundi atazaba ari magororwa muri ubwo buryo twabivuzemo kandi mu by'ukuri turashima ko icyo ngicyo mu bihe byashize ngirango warabonye ko hari abantu b'abasaza n'abakecuru basohotse harimo n'abandi bagiye basohoka mu mbabazi za perezida wa repubulika ibyo turabishima ariko turasaba ngo kuko n'ubundi gereza ziracyari nk'abantu benshi bishyirwemo imbaraga n'ubundi kandi byubahirizwe hanyuma nk'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi hari ibibazo n'ubundi mubona nubwo muri mu nteko ariko muri mu nteko muri muhura n'ibibazo by'abaturage cyane kuko n'ubundi muri intumwa za Rwanda ni nk'ibihe bibazo mubona abaturage bakunze kubatuma bavuga bati nyaboneka ibi bibazo biratubangamiye ni mubikoreho iki ngiki ndanagihuriza no ku baturage cyane cyane mu minsi ishize twaganiriye bavuga bati twebwe twandikira inteko ntinagusubiza twandikiye inteko tuyigaragariza ibibazo byacu ntiyadusubiza ubwo uvuye ku bibazo mukunda gukura mu baturage urajya no kuri ibyo ngibyo by'uko inteko hari igihe ishobora gukenera wenda nk'abaturage kuba yabagezaho ibibazo ariko rimwe na rimwe ntisubizwe urabihuriranya ubisubiriza rimwe ibijyanye no kuvuga ko ibibazo abaturage badutuma ibibazo abaturage badutuma byinshi bishingiye ku bijyanye n'ubutaka urugero ariko turatumika kuko ndumva tubivuga urugero umuturage arakubwira ngo uragurisha ubutaka bwa metero 10x5 amafaranga ajya mu isanduku ya leta akangana n'uwagurishije hegitari ibyo ni akarengane ibyo twarabivuze wenda igihe kizagera byumvikane ariko twarabivuze ntabwo ari byiza ko umuntu wagurishije hegitari igihe arimo aragurisha bagabanya ubutaka biriya byose bizira procedure zose zikorwa atanga amafaranga angana n'ayo wagurishije ubutaka bunini kandi batanganya ubushobozi ibyo urumva byari bikoze nabi ibyo twarabivuze wenda igihe kizagera babyumve ikindi ni ibijyanye n'imisoro y'ubutaka ibyo nabyo twarabivuze ariko byo rwose nk'uko twari twarabibasezeranyije twabikoreye n'umushinga w'itegeko kuko twagiye kujya mu nteko dusanga igihe itegeko ryaramaze kujyaho niyo itegeko ryatowe n'abadepite kugira ngo riveho ni uko habaho nanone kuzana umushinga nanone usaba ko rivaho ugaragaza n'ibibi byabyo n'ibyiza byabyo ibyo nabyo twarabikoze ariko ntabwo turabona amahirwe yo kuba kuko ntabwo ari ukuvuga ngo iyo wabitanze bihita ubikira bigira procedure z'amategeko zibigena ndumva nabyo wenda tuzakomeza tugerageze turebe ko igihe kizagera nabyo kuko ariko ntabwo twicaye promesse twatanze mu by'ukuri
ntabwo twigeze tubirambika twaragerageje gukomeza kubikorera ubuvugizi kugira ubutaka ni ikintu gikomeye cyane twebwe rero twumvaga ko ubutaka mu by'ukuri bukwiriye kuba ubw'abaturage nkuko nabo bari ko babyifuza ibyo rero kandi twakomeje mwana bivuga ko ari ubu babukodesha na leta ariko mwe mushaka kuba property yabo ni property yabo ni gakondo ubutegetsi buza busanga abaturage abaturage ntabwo aribo baje nyuma baje mbere kandi n'ubuyobozi nabwo nabona abaturage hanyuma abaturage bavuga bati kwandikira inteko ariko ntago bajya badusubiza hari abantu bajya wenda mu nteko birumvikana ntago bandikira buri mu député ari bandikira muri rusange ariko uratubwira niba hari inzandiko mujya mwakira mukanazitanga ibitekerezo mukanazisubiza wenda dufate nk'urugero na abaturage bo mu kagari ka Kangondo ni muri mu kagari ka Nyarutarama hariya mu murenge wa Remera bavuga ko basenyewe bemereye ngurane batayihabwa donc usanga barekara makavuga batari ko twagejeje ikibazo cyacu ku nzego zose zishoboka yaba ku ziharanira uburenganzira bwa muntu kuri transparency bakavuga muri inteko ishinga amategeko bakavugamo umuvunyi bakavuga bese bavuga inzego nyinshi ariko nta hantu namwe basubijwe mu nteko bwo kuki mwe mutabasubije kandi muri ijwi ry'abaturage wenda ntago urakivuga nk'umuvugizi urakivuga nk'umudepite ku gitekerezo cyawe urumva nyine nge ntago ndo umuvugizi cyo cyabereye ngiye kubwira nawe ndo umuvugizi w'inteko icya kabiri nta nubwo ari ngiye bandikira iyo nza kuba ndo umwe mu bayobozi bakuru b'inteko nari kuba hari izo nzandiko nabonye ntazo nabonye kuba rero navuga ngo inteko ntibasubiza nta gihamya nabigirira kuko kiretse zaranciye imbere ntabwo zigiye zinci imbere ntabwo nigize nzibona nta nubwo ndi umuyobozi mu bayobozi b'inteko ndi umumambure umwe muri 80 biragoye rero kuba nagisubiza mfite gihamya iyo kese nayo nzi hanyuma wenda tujye kuri ntuza murimo iriya ya pake iriya komisiyo ishinzwe kurikirana umutungo ukoreshwa by'umutungo wa leta ni komisiyo ikunze kugaragaza ibibazo biri mu micungire mibi ya leta aho usanga abakozi bamwe ba leta bacunga nabo umutungo wa rubanda hanyuma ubundi hakaba hari ibigaragazwa ariko hakaba hari n'abavuga bati ntabwo bikurikiranwa mu by'ukuri iyo murebye mubona ikibazo cyo gucunga umutungo wa leta nabi gikomokashye ibyo ni ibintu byoroshye cyane ku isi hose umwana w'umuntu arikunda abacunga imitungo baba barimo bayicungira mu mifuka yabo bayicungira no mu makonte yabo niho bashaka kwicungirwa kandi atari yabo ibyo rero nta yindi mpamvu ni ukwikunda ndetse harimo no kudakunda igihugu umuntu ukunda igihugu ntiyakiba ntabwo ushobora kuvuga ngo urakunda igihugu ukiba noneho ndetse ubu ngubu turashima ko habayeho pake habayeho ndetse n'iriya raporo ya hoteli generale ko byaragabanyutse ugereranije na mu bihe byatambutse ko abantu baribaga amafaranga bakayajyana no mu bihugu byo hanze uribye ntushize no muri beka noneho ukajya gushyira muri banki y'abasuwisi abantu bo muri suwise niyo upfuye ntibamenya na nyirabyo kuko nta mwana wawe utuyeyo wowe wayajyanye uri hano urumva icyo gihe byo mu bihugu ndetse nta nubwo ari u Rwanda gusa no mu bihugu byo muri Afurika ni ibintu by'uburangare no kudakunda igihugu icya mbere ni ukudakunda igihugu icya kabiri ni ukwikunda ariko ubundi mu busanzwe ubu ngubu ibyo bintu ntabwo binoroshye kuko nta nubwo wabona aho yacisha kuko wayagezayo gute se inyoni ntiyayafata mu kanwa ngo yagurukane itari buze gusinyira ni hano nyine hano birashoboka ariko nanone nabwo urwo rugamba turarurwana kandi bizagera aho bicike kuko ni isaha iyo uhagurutse ukajya mu karere runaka bakoze inama njyanama nazo tuzijyamo nk'abadepite mu byo baganira byose baba bavuga ngo umwuka byaranywe pake ntizaduhamagare dukore ku buryo pake itazabona aho iduhera idutumiza kuko iyo pake wayitabye ntabwo wapfa kuyicika ntabwo biba byoroshye bamwe baribaza ngo ese pake igira gereza ntabwo ari ngombwa gereza zihari se ni iziki ni ukuvuga ngo tubwire iyo tukubajije ubushinjacyaha waba uhari ubugenzacyaha waba uhari ugomba gusubiza iyo unaniwe gusubiza izo nzego turazibwira ati akazi kacu kari ako ngaho karashoboje mwitahire izo nzego zikajya gukora akazi kazo
niya handi ushinja cyaha n'ubugenza cyaha nabwo ntago buhita bugufunga ngo buhite binyura muri media ngo wa muntu yitabye muri parke yafunze oke bifite procedure hanyuma y'umwaka umwe ubufunze nyuma y'umwaka umwe bawiyukanwa mu kazi ibyo byose niho bishingira kuko hari ibyo wabajijwe wananiwe gusobanura parke rirakora akazi kayo neza kandi rwose kuri iyi mikoro y'umubavu nabwira abantu bari muri izo nzego ngo murye muri menge mube maso mufite mumenye neza yuko ntabwo twicaye pake ntabwo yicaye irakora akazi kayo neza abarya imitungo ya leta ntabwo bizabahira kandi bamenye neza ngo bari kwihemukira nta nubwo bahemukira igihugu gusa nawe ubwabo barihemukira barihemukira kuko iyo umaze kwiba igihugu gishinzwe kubaka amashuri gishinzwe kubaka imihanda kubaka ibitaro umwana wawe narwara ntazagira aho yivuriza ntazagira naho yiga n'umwuzukuru wawe niyiga ariko ubyawe n'umwana wawe hari ibyo azabura kubera ko umubyeyi we yitwaye nabi tugende ni kuri iki kintu cyo kutavuga rumwe n'ubutegetsi rero cyane cyane mwagiciyemo ariko ubundi kutavuga ibintu bigenda kutavuga ibitagenda ubwira leta ngo ibikore ni ngombwa ko bibicyaha ko hari abantu bavuga bati kuvuga igitagenda mu Rwanda usanga ari icyaha ugasanga umuntu avuze ibintu ahubwo aho kugira ngo babikurikirane bibaye icyaha nkamwe mwabinyuzemo experience yo kuvuga ibitagenda bikwiye kuba icyaha nge ntabwo ntekereza yuko ari icyaha kibaye icyaha no kurongora umugore cyaba ari cyaha gutunga umugore mu rugo kuba kugira umugore mu rugo rwawe nta nubwo umutunze ahubwo kumushaka gushaka umugore ukamuzana mu rugo cyaba ari cyaha kuko buri iyo uri umusiribateri nabyita nk'igihugu kitagira opposition umugabo iyo uri umusore uravuga ngo uno munsi rero ndatahazazite z'ijoro corona itaraza ngo bashyireho saa tatu ndataha si ntano niho ndarara ndavanganje mu kazi nta muntu uzakubaza ngo kuko ntubukiri iwanyu ngo mama wabikubaza kandi hari n'abantu babi wabo bananira ababyeyi kubera ko badafite abagore cyangwa badafite abagabo ariko uburyo iyo washatse umuntu bamwiyemeje kuba umwe iyo umugejeje mu rugo rero ukiha gutaha saa munani ugataha saa cyenda agomba gukingura akakubaza ngo uvuye niye utashye waguye ishati yanduye arakubaza ngo sheri ishati bayiciriye ubyutse hehe ubundi iyo uri umugabo rero w'intuza uti iyo uri umugabo rero umugabo udashaka ko umugore avuga uramupfukirana ukavuga ngo urugo ruvuze umugore kera niyo migani bacaga ngo ruvuge umuhoro uwo mugani ubu nta gucibwa kuko abagore bahawe ijambo mbabarire ariko ubundi uwo mugani kera warakoreshwaga ugahita ubwira umugore ngo ntukavuge ciceka ndi umugabo mafuti y'umugabo nibwo buryo bwe umuntu rero ukandamiza opozisiyo agashaka ko itavuga ameze nka wa mugabo wa kera umubwira umugore ngo ntukavuge umugabo niwe ugomba kuvuga wenyine ameze kimwe na wa mugabo wa kera kandi ibyo bintu murumva ko twabyibagiwe bitakibaho bitanemewe n'ubikora arabihanirwa ntabwo rero kuba opozisiyo yavuga cyangwa umuntu yavuga ngo bitagenda ubuse reka nkubaze wa mwana yafotoye wa muzungu yanigaga akamunigira ku ipine y'imodoka uriya mwana yita mufotora George Floyd byari kumenyekana mbese uriya mwana yarakosheje yakoze neza ubu n'undi mupolisi wari ubifite afite ubwoba yuko nabikora azabibazwa ni kimwe rero n'umugore nawe ubwira umugabo uti uvuye hehe kuki utashye nijoro cyangwa akanamubaza ati ku isaha zigiye urataha cyangwa urara ntago ari bibi uwo mugabo ugira isaha akagira akaba ari sumati avuga saa kumi n'ebyiri saa moya ngomba kuba nashye nkaganira n'abana nkaganira n'umugore ni kimwe icya kabiri urundi rugero naguha kuba urugero kuko hari n'ibintu iyo uboye igihugu hari n'ibintu biza mu by'ukuri utabihisemo kandi atari byiza ni kimwe rero no kuba warwara ikibyimba ukarwara ikibyimba ahangaha umuntu yajya kugikoraho mu by'ukuri yagiye kugikoraho ntabwo wishima ariko iyo utuje akagikanda neza akakimaramo iryo joro niba utasinzira urasinzira kikanakira ni kimwe rero natwe kuba twabona ikitagenda ukavuga ngo iki kintu ntabwo ari cyo mu gikosore cyangwa mu gikureho uba uri mu by'uvura abantu
uri mutanga umusanzu urimo wubaka ni kimwe kuba nakubona wambaye ishati y'umweru ndi kubireba igisiga kikagira ikintu kigutaho hano nyuma wewe se amaso yawe ari kuhareba ntabwo amaso yawe yahareba bitewe n'imiterere yawe imana yayashyize hano nta mu bitugu ntayariyo ukeneye undi muntu wa kabiri uri buturuke inyuma none twese nitujya mu icyaka rimwe rya FPR tukajya dutera intera imwe tukabyina imbyino imwe ubwo ni nde uzatubwira yuko mu bitugu harimo akantu none si yakakubwiye abakosheje ugende wareza agatuza ngo warimbye kandi nyuma handuye oya izo nizo ngero nziza zara zikwiriye gutuma twemerera irindi jwi itavuga rumwe n'iry'abandi bavuga ya twaganire rero ibintu byinshi bitandukanye wenda hari ibyo twasize tutababajijeho ariko najyambaho umwanya mu bivugeho hanyuma munagire n'icyo musaba abarwanashyaka ndetse n'abanyarwanda babagira icyizere nabo babiri bakaboneka mu nteko kuko muri bimwe mu bintu byahaye amanota muri cya kigenda kubwiye gikorwa na Freedom House nuko leta yemeye ko muri mu nteko ishinga amategeko hajyamo imitwe ibiri itavuga rumwe n'ubutegetsi nubwo batagira ariko ibyo byo barakishimira ibyo bikaba byaratumye ibona amanota abiri kuri ane icyo cyegeranyo kivuga bisubiremo neza cyatumye leta ibona amanota kubera yuko hari amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi yinjiye mu nteko ishinga amategeko njye rero numva kugira ngo bibe byiza nuko n'ubundi imibare y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi yakwiyongera n'ubundi ntago donge cyo ni kuvuga amanota abiri ntumve ngo ni menshi kuko ni nka kimwe cya kabiri kuko bafatiraga kuri ane ku ane wabaga wujuje ari ane ni ukuvuga ngo ni abiri kuri ane dukeneye kuzuza kamemu birumvikana kuko ibindi bihugu se ko bibikora bituje ikize si abantu si ubwezi bitekeye ni abiri kuri ane n'aya abiri nyine nibyo ndi kuvuga aho yaturutse ashingiye ku mashyaka abiri n'ubundi ari mu nteko ishinga amategeko byaba byiza rero yiyongereye ikintu cyo kimwe nasaba kugira ngo noneho amajwi ane tuyuzuze ibyubatswe byiza noneho no kuzana ibindi bidahari no gukosora ibitameze neza nkumva rero mu by'ukuri ibyo kugira ngo bizagerweho hariho ubushake bwa politike niyo n'intambwe ya mbere cyo bita politiko wili cyangwa volonte politike icyo nacyo n'indi ntambwe cyarabaye ariko gikwiriye gushyigikirwa n'abandi babyumva ntibabyumve nk'ikibazo noneho ibyo ni ubushake bwa leta hakiyongeraho n'abaturage kubiharanira abaturage bakumva ko ibyo turi gukora ari byiza bakabiyoboka bakatuyoboka ariko n'abatatuyobotse bakagira iyo myumvire niba bari no muri FPR cyangwa PSD cyangwa ahandi aho bari bakaba bumva ko atari ishyano ryabaye ntabwo ni byiza cyane igihe wowe umunyamakuru wavuze ibitandukanye n'ibyo njyewe numva sinumva ari ikibazo ndetse natwe tubivuga ntitwumva ari ikibazo kuba hari abandi bafite ibyo uko babyumva kuko turamutse turwanya abandi ko batavuga n'ibitekerezo byabo tukabijugunya byaba bivuze ko natwe tubasimbuye tuzaza natwe tudashaka ko hari undi uvuga oya uwo muco wo kuvuga ibitandukanye wo kuvuga ibitekerezo bitandukanye ukaba ukakirwa mu myumvire y'abanyarwanda kandi hakabamo deba dialogue hakabamo gusesengura icyemezo kifashwe nibura kuko ntawe ushobora kunyura bose 80% kikaba kibereye abanyarwanda bose muri rusange ibyo rero tukabiharanira abaturage bano banyuraho ku muhanda badafite imyanya muri leta ababyikorera abanyamakuru sosiyete sivile abanyapolitike abikorera impande zose twese tukaba twumva ko nimba wowe uvuze gisi ngomba gutera amabuye ahubwo nkubaze niba njyewe ntanyuzwe n'ibyo wavuze basi nkubaze gusubiramo washakaga kuvuga iki ko ntamenye neza mbere y'uko mpita nkuvuma nkagutera amabuye ntimumfashe ahubwo tureba tumujyana ahubwo nkubaza buriya washaka kuvuga iki ukisobanura wenda wasanga wisobanuye nanjye nayoboka ibyo washakaga kuvuga yego abaturage rero murababwira iki murabasaba iki n'ubundi ko abaturage ni icyo ngicyo nabasabaga ntabwo ibyo bifuza bazabasangisha ku isahani ni ukubiharanira nuko bagomba kubiharanira bagatanga ibitekerezo byabo n'igihe aho bariyo hejuru cyangwa hasi abayobozi barimo barakora ibidakwiriye bakababwira bati ibi ntabwo tubishaka ntabwo ari ibyo turabyanze mubitubwirira abayobozi bakuru ariko nimutanabivuga ati ibintu ntitubyemere
baturage bakagira uburenganzira bwo kwanga ibitababereye no gushigikira ibabereye yego murakoze cyane turabashimiye cyane.